Asante na asante na asante na kuba ukurikiye Kodu TV. Uyu munsi tugiye kuganira ku rukundo, impamvu eshanu nyamukuru zituma na n'ubu nta mukunzi ufite. Yego, ubyumvise neza, impamvu eshanu zituma na n'ubu nta mukunzi ufite. Ese wowe urumva ubundi zakaba yari izihe? Biterwa n'iki ko umusore abura umukobwa akunda cyangwa umukunda, cyangwa kuba umukobwa abura umusore umukunda, kandi muri iki gihugu huzuye abasore benshi, huzuye abakobwa benshi? Ni gute umusore abura umugore n'abakobwa beza buzuye muri iki gihugu? Ni gute umukobwa se abura umugabo hari abasore benshi bari gupfa ubusa? Impamvu nta mukunzi ufite si uko uri mubi pe, si uko nta rukundo ugira, si n'uko abeza batakivuka, ahubwo muri izi mpamvu uko ari eshanu harimo izakubereye inzitizi ukwiye gukosora. Impamvu ya mbere, ukunda abatagushaka. Kunda ugukunda kuko uwo ukunda akunda abandi. Impamvu ya kabiri, ntiwiyitaho. Iyo mvuga kwiyitaho mba mvuga isuku yo ku mubiri no kwambara neza. Kwambara neza ntabwo bivuze kugura imyenda ihenze, ahubwo bivuze kwambara imyenda ikubereye ijyanye n'uko uteye kandi ukayigirira isuku cyane. Si ibyo gusa, iyo mvuga kwiyitaho mba mvuga no kwitekerezaho, ukamenya icyo ushaka, ukagira ingamba n'amahame ugomba kugenderaho, ukiga kugira ikinyabupfura, ukiyubaha, ukubaha n'abandi, ndetse ukubaha Imana. Impamvu ya gatatu, uburyo bubi bwo guhitamo. Yes, uburyo bubi bwo guhitamo. Ibintu ushingiraho mu guhitamo umukunzi birapfuye. Ukwiye guhindura uburyo bwo guhitamo. Urugero, niba washakaga umukunzi w'igikara muremure, ukwiye guhindura ugashaka mugufi w'inzobe. Impamvu ya kane, ushaka ibirenze uko uri. Burya nta muntu ukwiye kwisumbukuruza ngo ashake kujya mu rwego atarimo. Birakwiye ko ushaka umukunzi muri mu rwego rumwe, cyangwa se uri mu rwego rusumba urwaweho gato, ariko ureke kurengera. Ubwo se niba wifuza umukunzi uhembwa miliyoni ku kwezi, wowe ubwo uhembwa angahe? Impamvu ya gatanu, amahitamo yawe aragoye. Amahitamo yawe aragoye. Hari abantu usanga barobanura bagakabya. Burya mu guhitamo umukunzi hari ibintu by'ingenzi ushingiraho, maze ibindi byo ugahumiriza. Urugero, ushobora kuba wifuza umukunzi mugufi w'inzobe ukunda gusenga kandi ufite akazi keza, uwo ushobora kutamubona, ariko ukabona undi ukunda gusenga ufite akazi keza w'inzobe ariko ari muremure. Ukwiye kwirengagiza ubwo burebure kuko ibindi byo abyujuje. Icyo ni kimwe abura, ariko nticyatuma umwanga. Uracyakurikiye Jacodu Karivano kuri Facebook, kuri Twitter na Instagram, tugakomeza tukabana. Hanyuma uyu mwaka ni no mamuze, uyu mwaka dufite akazi kenshi kenshi ariko ko koroshye. Byose ni kubera wowe, ni mwebwe dukorera. Just dufite akazi kenshi ariko koroshye. Ukoze subscribe ntacyo bitwaye, ni ibintu byoroshye, ni ibintu byoroshye gukanda kuri subscribe, wabikora ntacyo bitwaye. Asante na asante na kuba wankurikiye.